Roki umva ndagukunda ndagukunda pe ubyumve. Su mano. Nitwa allo. Nitwa Sandrine. Nitwa Sandrine. Urabukose cyane. Yesuwe nawe mana we. Yesuwe. Ko wemera Rocky, sibyo? Yeah. Umwemerera iki mu buzima busanzwe? Rocky cya mbere mukundira. Avuga neza, asobanura filime neza. Umva, mana isi. Nago nawe n'ukuntu muvuga pe. Kuko Rocky, iyo numvishije ijwi rye ryonyine, amarira arashoka. Uramutse ugize amahirwe yo guhura nawe n'iki wamusaba cyangwa n'iki wamubaza? Mano we gusa muye na Rocky, ikintu cya mbere namubaza numva mfite amatsiko ni ukumubaza niba ijwi afite ari we waryihaye cyangwa se ari Imana yarimuhaye. None se uba wumva ari ijwi rirenze cyangwa uba wumva nyine Rocky biterwa n'ukuntu umuntu akunda gusa ngiye kuri njye numva ijwi rya Rocky rirenze ariko rirenze iby'amazimato y'abandi bantu. Aha noneho bivuze ngo umuntu aramutse aguhuje nawe biri mu bintu byakunezeza. Byanshimisha cyane. Ehe none se hari igihe umuntu akunda umusitari wenda yamuhamagara cyangwa se yamuvugisha, ese aramutse atavuze adashatse guhura nawe wenda akavuga ati umvugishe kuri telefoni, byo ntago byakunyura? Umva mfa kuba naba numvishe ijwi rye nyine turi kwivuganira nta bintu byo kuvuga ngo ndikumwumva ahandi nabyo byanshimisha. Bivuze ngo niyo wamuvugisha kuri telefoni gusa nabyo ugapfa kumva ko ijwi ryiwe nyine akoresha asobanura muri filime ari naryo afite nabyo byagufasha? Byamfashe ariko ibyamfashe cyane birenze ibindi ni uko twahura. Ni uko mwazahura? None se umuntu aramutse abahuje ufite telefoni nibura ku buryo umuntu ashobora kuba yakubona ngo aguhamagare nibura akubwira ati Rocky twamuzanye wenda mu kiganiro ku buryo byakorohera? Telefone nubwo naba mfite pe ntabwo nabura telefone nabaha ngo mumuhamagareho mubwire ko Rocky yaje mu kiganiro. Mbese uravuga uti waduhana nimero iyo ari yo yose ishoboka ku buryo dushobora kuguhuza na Rocky mukavugana? Ntabwo nabaha iyo ari yo yose mfiye kubona, nabaha iyo umuntu nizeye mvuga ati uyu muntu anshatse yambona kuri uru, niyo nimero nabaha ku buryo muhamagaye uwo muntu yatambwira ati aba n'aba baragushaka. Mbese ubu urumva ufite amatsiko yo kuzamubona live? Suko ndayafite birenze n'urugero. Umubonye wumva wamusuhuza ute, wamuhereza umukono cyangwa wamuhobera? Ndikumva mubonye ntabwo nanjye nzi icyo nakora pe, ibyishimo bishobora kundenga ntagire n'icyo nkora ariko Imana niyipanga. Ariko uti Imana niyipanga ariko nibura hari igihe ugereranya ukavuga uti je biterwa hari na mosiyo umuntu agira nkurikije na mosiyo zanjye namuhobera. Umva amana we mwamuhobera gusa nyine abinkundiye hari igihe ujya gusuza umuntu nyine ukabona nabirenze gusa ngiye nyimubona umunsi uzanjye ndikumva namuka mwamuhobera. Uti byagufasha cyane? Byamfasha cyane. Ok reka Rocky noneho tumuhamagare nabasha kutwita ubwo wenda muravugana sibyo? Imana idufashe yitabe. Ok ntago abashije kutwitaba ariko igihe azatwitabira tuzagerageza tumubwire ubutumwa bwawe. Muzaba mukoze n'uko. Ok nta kibazo turabikwemereye ko tuzagerageza kumuvugisha. Imana ishimwe n'uko. Ok umva ndagukunda ndagukunda pe ubyumve. Su
mwana we nitwa allo nitwa Sandrine nitwa Sandrine urabukose cyane yesu we nawe mwana we Man, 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 man